Ekipe ya APRFC itanze ibyishimo ku bafana. Ekipe ya APRFC yongeye gusubiza ikizere abafana bayo nyuma y'imyaka 11 bibaza ngo abanyamahanga bazagaruka ryari. Ku munsi wejo byari ibirori kuri Kigali Pele Stadium, abakinnyi b'abanyamahanga barishimiwe bya cyane, urabibona byari ibirori mu bindi, byari ibidasanzwe ku munsi wejo. Nibaza ngo ku mukino wa Peace Cup bizaba bimeze bite, Rayon Sport ihura na ekipe ya APRFC, bizaba ari bindi bindi. Ku munsi wejo abakinnyi b'abanyamahanga babashije kugaragara mu maso y'abafana, ngiye kukubwira bamwe mu bigaragaje cyane muri bike byakozwe mu myitozo, bamwe mu bazirikanywe n'abafana, bamwe mu bo abafana bishimiye cyane. Nimara kubigarukaho nkubwire kuhagera kw'abakinnyi babiri batari bari muri bagenzi babo. Abakinnyi babiri bakomeye, umunyanigeria ndetse n'umukamerune, batari bari mu myitozo yo ku munsi w'ejo yabaye kuri Kigali Pele Stadium. Abafana batabonye barakomeye, barakakaye ndakubwiza ukuri. Hari intwaro zikomeye ku munsi w'ejo abafana ba ekipe ya APRFC bishimiye, ndetse n'abamwe mu bo twagiye tuganira bavugaga bati sha uriya runaka rwose uriya araza gukora akazi. Nyemera tubagarukeho, ni myitozo yabaye ku munsi w'ejo openly kuri Kigali Pele Stadium. Ibyayo twabigarutseho, byari ngombwa ko dusubira inyuma tukareba ngo imyitozo yabaye ku munsi w'ejo yakiriwe ite n'abafana. Hiriwe havugwa byinshi uyu munsi, nyemerera turebere hamwe ibi ngibi. Ariko igihari nka update ufite cyo kumenya nuko abakinnyi babiri ba ekipe ya APRFC tukubwira ngo baragera mu Rwanda ryari. Ku makuru hari abatari bagaruka baragaruka ryari, nkundira ibi tubihe umwanya. Ariko nanone duha umwanya amakuru ari mu ekipe ya Kiyovu Sport, hari umukinnyi wayijemo yitezweho ibitangaza w'umwataka umunyamahanga, ariko abari kumukurikira baramuvuga nko ushobora kuzaba flop cyangwa se nk'utari kuhamya. Yari yitezweho ibitangaza bikomeye cyane. Nyemerera kandi twinjirane kuri kesi ya Abedi muri ekipe ya Rayon Sport, yo bimeze bite kuri ubu ngubu? Uyu mugoroba uduhaye makuru iki kuri Abedi? Niki gihari kuri ubu ngubu? Shuti muvandimwe nkundira tubihe umwanya. Ariko kandi niba ari ubwa mbere tubanye, ukane subscribe, koraho gusa kugira ngo tuzaye twibanira mu buryo bworoshye cyane, uzaje ubana natwe mu buryo bukoroheye, umenye amakuru nta mpamvu yo kujya handi ahari hose, aha harahagije. Habe rero uhasanga amakuru y'ibihari bivugwa umunsi ku munsi, kanda subscribe biroroshye cyane, no gukoraho ukitambushira. Nyemerera twinjirane mu myitozo ya ekipe ya APRFC yabaye ku munsi wejo, yagarutsweho cyane na benshi, abafana bari benshi, bari benshi kuri Kigali Pele Stadium. Abantu bari uruvunganzoka bakondokeye muri Kigali Pele Stadium bashaka kureba abanyamahanga ba ekipe ya APRFC, abakinnyi bashya ba ekipe ya APRFC bayijemo. Rero abagera kuri batandatu mu bakinnyi umunani bashyashya ekipe ya APRFC yasinyishije bavuye hanze. Kwanza harimo n'umwe wakinaga mu Rwanda, ubwo n'abakinnyi ku munsi w'ejo batanu baturutse hanze bagaragaye mu kibuga mu myitozo ya ekipe ya APRFC. Kongeraho Picu wari usanzwe n'umuntu akina hano mu Rwanda muri ekipe ya Kiyovu Sport. Ejo hari abakinnyi bigaragaje mu bagaragaye bashyashya, bigaragaje ku rwego rwo hejuru cyangwa se bashimwe kuri touche yabo ku byo bakoze mu myitozo idahambaye yabaye ku munsi w'ejo. Mbere na mbere wamenya ko ku munsi w'ejo abakinnyi barimo Tadeo Rwanga bari bari mu myitozo, abakinnyi barimo Erdin Shibub yari ari mu myitozo, nubwo uyatari yarekanwa ku mugaragaro, ariko ni umukinnyi w'ekipe ya APRFC. Abakinnyi barimo Ndikumana Dani yari ahari mu myitozo, abakinnyi barimo Pavel Nzira umuzamu mu Nyakongo Brazzaville yari ahari mu myitozo, abakinnyi barimo Apam Asongwe Joseph Vianney uyu mu Kamerone yari ahari, uyu muhinga ukomeye cyane nababwira ibye. Abo nibo bakinnyi bari bahari. Chimirimana Ismail Pichu yari tayari.
kongeraho nabandi bakinyi rundi bari basanzwe muri equipe ya PRFC bayisanzwemo abo nibo bakinyi bashyashya abo nkubwiye nibo bakinyi bashyashya bari muri equipe ya PRFC ku munsi wejo ngiye kukubwira mu bakinyi bazirikanwe cyane cyangwa se babaye abo kuzirikana ku bafana ba equipe ya PRFC bishimiye cyane umwe muri bo nitwa Edin Shibub uyu musore w'imyaka 29 y'amavuko kuyigaragara kuri Wikipedia ye uyu Shibub yakinnye mu equipe atandukanye arimo nka Simba Sports Club mu gihugu cya Tanzania yitwa Sharaf Erdin Shaibub Ar Abderrahman ni umunya Sudani w'imyaka 29 y'amavuko yavutse tariki ya 7 Kamena 1994 ni umusore ukina hagati mu kibuga aje muri equipe ya PRFC nka numero 10 akinyuma hagati mu kibuga inyuma y'umwataka yari ari mu ikipe ya R Talaba Sport Club kuri ubu ngubu niyo ya mu baraga nk'umukinnyi wayo afite metero 1 na santimetero 82 umusore muremure rwose uyu nguri ku munsi wejo yari garagaje bikomeye cyane Sharaf Erdin Shibub n'umukinnyi wigaragaje ariko siwe wenyine ahubwo umuzamu Pavel Nzira umunya Congo Brazzaville yari garagaje nawe bikomeye ashimwa n'abafana undi ni umusore witwa Joseph Vianney Apam uyu muwinga wo mu Kamerune nawe yari garagaje bikomeye uyu nguyu benshi niwe barimo bavuga batuye umukinnyi ashobora kuzakora ibidasanzwe Apam Joseph Vianney undi ni umusore muto w'amacenga ufite tushe ku kirenge yitwa Ndikumana Dani uyu musore wakinira equipe ya Rukinzo Football Club mu gihugu cy'u Burundi izwemo kuzaba umuhinga ukomeye muri equipe ya PRFC ku myaka ye mike cyane ku munsi wejo mu myitozo yarigaragaje aba nibo bakinnyi bashimwe n'abafana kongeraho na Pichu nawe wishimiwe bya cyane n'ubundi nk'umukinnyi warusanzwe mu Rwanda azwi nyuma y'imyitozo abafana bamugaragaje urukundo rukomeye cyane abakinnyi babiri barimo witwa Victor Mbaoma ndetse na n'umukinnyi w'umu defenseur wakinaga equipe zitandukanye zirimo equipe ya Coton Sport de Garoua mu gihugu cya Cameroun ndetse kuri ubu ngubu akaba yari umukinnyi wa equipe cyangwa se yarakinye equipe ya Al Hilal mu gihugu cya Sudani abo nibo bakinnyi babaye abo kuzirikanwa bategerejwe muri equipe ya PRFC nyuma yo gusinya bahise bagenda bahise basubira mu bihugu byabo kwisuganya kugira ngo bazagaruke baje no kuvuga umukinnyi witwa Banga Benveni Solomon ndetse na Victor Mbaoma umwataka ndetse n'umudefenseri iki cyumwe tugiye gutangira bagomba kuzatangirana n'abandi imyitozo bagomba kuzakorana n'abandi imyitozo n'abakinnyi baburaga muri equipe ariko icyumweru gitaba bagomba kuzaba ari kumwe n'abandi mu myitozo ibitangazamakuru mu gihugu cya Cameroon byanditse ku nkuru yo gusinya kw'aba bakinnyi babiri ni uwitwa Solomon Banga Binjeme ndetse na mugenzi we witwa Joseph Vianney Apam uyu musore w'imyaka 27 y'amavuko ndavuga yo Binjeme igitangazamakuru kitwa
kick 44d akadomo com cyanditse ibyiyi inkuru yo gusinya kwa bakinyi babiri muri equipe ya PLFC abakinyi babiri b'abanyakamhun yu Solomon Banga Binjeme ndetse na Joseph Apam ibi byarazirikanwe mu gihugu cya Kamun kare abakinyi basinye muri nyamukandagira mu kibuga kikarasimitutu nabakinyi basanzwe bazwi nabakinyi bakomeye n'ubundi nicyo kibigaragaza ni inkuru yo guhabwa umwanya byanyabyo mu gihugu cya Kamun bazirikanye cyane ko aba basore babiri bakiniye Kamun cyangwa se basanzwe abakinnyi ba equipe nationale ya Kamun bageze ikigali mu Rwanda cyangwa se bari muri equipe ya Aperi FC. Ikindi ukwiye kuba umenya nuko equipe ya Aperi FC ari equipe igiye gutozwa mu buryo bwihariye abatoza babiri umufaransa witwa Thierry Froger Christian na mugenzi we bazakorana mu buryo bwihariye ni staff technique igiye kubikomenda kubwiza ukuri bagiye gutoza n'umutoza wavuze ko atoza cyangwa se akina umukino wegeranye w'amapasi tugiye kubona tiktaka muri equipe ya PLFC tubihanga amaso mfite muvandimwe nyemerera tubihe umwanya nagira ngo nkubwire ko equipe ya Rayon Sport ikiri mirwana no kureba uburyo yarangizanya n'umusore witwa Abedi ngaza kine hagati mu kibuga kuri nimero 10 n'umukinyi urimo wifuzwa bya cyane harakorwa igishoboka cyose kugira ngo asinyire equipe ya Rayon Sport biri mu nzira nzima undira tuze kurebera hamwe ibindi biruze kuba bivuga mu masaha ari imbere unkundire ikijyanye n'umukinyi muri equipe ya Kiyovu Sport umwataka ukomeye wari wayijemo yizeho ibitangaza bitarimo bikunda ko barimo bareba imyitozo kundi atuze kubirebera hamwe mu masaha ari imbere ahubwo dusukira hanga hano ubundi aryoha nta gisangirwa nk'amagambo kandi ikindi wamenya nuko umwanzi w'ibihe ari amasaha mu masaha ari imbere ku munsi wese tuzaganira ku bijyanye n'uyu mwataka ndetse na equipe ya Kiyovu Sport muri rusange tuyihe umwanya tuyiganireho nitwa Ganza Rutaneshwa turi Ishakiro Sports TV nkundira tuze kubana muri buze kuba bivuga amasaha ari imbere uri wagaciro kuri twebwe.